Ndanezerewe kubw'uyu mugoroba Imana iduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo, kandi ndanezerewe kubwo kumpa ikaze, ndetse Imana iha umugisha Marene umaze kunsengera, kandi namwe mwese uko turi hano kuri uru rubuga turi kumwe twumva ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ishimwe kuko twagize umuhate wo kumva ibyayo. Rero muri iki gihe nyine cya covid, abantu bagiriwe umugisha wo kuvumbura ubundi buryo, ubu nabwo ni uburyo bwiza ibi byose wo kugira ngo bumve ibyayo, kandi Imana ibi ngibi irabinezererwa, ibirabyishimiye kubona abantu bashobora kwicara, bashoboraga kuryama, bashoboraga kujya ahantu hatandukanye kugira ngo bumve icyo Imana ivugana n'imitima yabo muri iki gihe. Rero Imana ishimwe kandi iduhane ibihe byiza. Bamaze kunsengera, bamaze no kumvuga, ndizera ko nimba hari n'abashyitsi bahari bamenye ugiye kuganira nabo, kandi twese Imana iduhane umugisha. Nk'uko ijambo ry'Imana yagaragaraga kuri akantu mwakoze, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nahaye umutwe uvuga ngo gukiranuka muri byose. Yesu nashimwe. Gukiranuka ni ibintu umuntu yabisobanura nko kuvuga ngo kugendera mu bitunganye, cyangwa se gukora iby'Imana ishaka, kutajya ku ruhande rw'ukuri. Niko nabivuga nko mu magambo yandi ndimo nsobanura gukiranuka. Imana ishaka ko abantu bayo baba bakiranutse kuko nayo irakiranuka. Iyo ntego turayiganiraho tureba inkuru y'umugabo wita Yozefu tubona mu ijambo ry'Imana. Inkuru ye tukayisanga cyane mu gitabo cy'Itangiriro, nko guhera ku gice cya 37 niho tubona inkuru za Yozefu gukomeza. Yozefu ni umuntu nkunda, inkuru ze ziramfasha, inkuru ze zinyigisha ibintu bikomeye kuko yabayeho ubuzima budasanzwe muri iyi si. Yozefu kuva akiri umwana, yaba n'uburyo yavutsemo ni uburyo budasanzwe, kuko twese turabizi yuko Yakobo ajya gushaka yabanje gukorera Rasheli, ariko Labani agiye kumuha amuhereza Leya kuko batashoboraga gutanga umuto umukuru agihari. Ariko kubera urukundo Yakobo yakundaga Rasheli, byatumye akomeza gukora indi myaka kugira ngo azabone Rasheli nawe. Imana cyangwa se byaje kurangira na Rasheli amubonye. Urumva ko rero abo bantu bavuye kuri uwo muntu Yakobo yakoreye muri ubwo buryo bari abantu badasanzwe, bari abantu Yakobo yakunze, yashakaga. Ntekereza ko imbuto za Rasheli zari ikintu gikomeye kuri Yakobo, kuko yarinze kumukorera imyaka y'ibiri yagomba gukora. Ubwo rero urumva ko Yozefu nimba nakomeza. Yesu ashimwe. Murambwira ko muri kumva neza? Amen, turakumva neza. Imana ishimwe, mukomeze. Yozefu muri abo bahungu, umwe mu bahungu ba Yakobo kuri Rasheli, yabaye umuntu udasanzwe kuva ari umwana. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 37
bitubwira ukuntu ngo yosefu afite imyaka 17 ajyaga ajya kuragirana na bene se, hanyuma ngo yaza akabwira se ibibi bakoze, kandi rirongera rakatubwira ngo kuko ise yari yaramubyaye ashaje cyangwa se akuze, ngo byatumaga amukunda cyane amudodeshereza ikanzu. Byatumye nibaza cyane kuri iki kintu yosefu yakoraga cyo kuza kubwira se ibibi bene wabo bakora. Akenshi usanga iyo abana bakiri bato, iyo bagiye nko kuragira, iyo bagiye nko kuvoma, iyo bagiye gufatanya imirimo runaka, bagakora amakosa bajya inama ntihagire uza kutuvamo, bakiga uburyo bari buze kubeshya, bagafatanya icyo kinyoma. Ariko yosefu ahangaha aragaragaza itandukaniro, nubwo yari akiri muto ntago yifatanyaga n'abo bavandimwe be mu binyoma, ahubwo yarazaga akabwira se ibyo bibi birirwa bakora. Bigaragaza ukuntu yari ari mu mwuka w'Imana, cyangwa se yitoza gukiranuka, cyangwa se Imana yamutureninze kuzaba umukiranutsi kuva akiri mutoya. Ntabwo yigeze agendera mu kigare ngo avuge ngo ahishira ibibi bene wabo cyangwa bene se bakoraga, ahubwo yaratahaga akabibwira se. Kubera uko kuntu yosefu yari ameze adasanzwe, atari wa mwana bajya kwiba ngo bavuge ngo twabifatanyije reka twicecekere twese, akaza akabivuga. Ntekereza ko yabaga atifatanyije nabo, atangira kuba umukiranutsi, akiranuka kuva akiri umwana, ngo se aramukunda amudodeshereza n'ikanzu. Ariko bene se ngo bamugirira ishyari, batangira kumwanga, batangira kumubona nk'aho adahuje nabo, kandi kuko ntiyarahuje nabo, bari abanyabyaha. Wenda tugerageje gutekereza ibyo abashumba bakora, turabizi. Hari ubwo bagenda bakonesha, hari ubwo bagenda bagatema ibitoki by'abandi, hari ubwo bagenda bagakura imyumbati y'abandi bakayirya. Ibyo byose yosefu yarabibona ntifatanye nabo. Rero yari umuntu udasanzwe, byatumaga batangira no kumwanga kubera urwo rukundo se yaramufitiye nk'umuntu w'inyangamugayo, kandi kuko twese dukunda abantu b'inyangamugayo mu buzima bwacu. Hanyuma igihe kimwe baza kumubona aje kubasura, nk'uko se yari amwohereje ngo abashyire ibyo kurya aho bari baragiye, ngo bamubona akiri kure, ngo bajya inama kuvuga ngo reka tumwice, ngo tumukureho. Ariko ngo nyuma baza kwigira inama ngo yo kuvuga ngo reka twere kumwica, ngo tumuhwanye, ahubwo reka tumujugunye muri rumwe mu rwobo rwari ruri mu butayu. Hari harimo inzovu nyinshi, ariko bahitamo kumujugunya muri rumwe. Ariko nyuma baza no kubona abamidiyani bitambutse bavuye guhaha, noneho baravuga bati reka tumugurishe na bariya bantu bagende, n'ubundi kumwica ntacyo bizatumarira. Ubu bamugurisha abo bamidiyani bari batambutse, nabo baramugura ibiceri 20, bamujyana mu gihugu cya Egiputa. Bageze mu gihugu cya Egiputa ngo bamugurisha kwa Potifari, umutware ngo warindaga ingabo, wari ukuriye cyangwa se ingabo zarindaga umwami. Baba ariho bamugurisha. Ubwo nyine ubuzima bwe bukomeza kuba kugurishwa gutyo, aba noneho muri urwo rugo. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ukuboko k'Uwiteka gukomeza kubana nawe. Yesu nashimwe, haleluya. yosefu yari umuntu udasanzwe. yosefu kuva mu bwana bwe, muri iyo migambi yose mibi bamucuriraga, nta kibi yari yarakoze, yari umukiranutsi w'Imana. Niyo mpamvu ukuboko k'Uwiteka kwakomezaga kubana nawe, kukagendana nawe. Ngo umutware yaramubonye, abona ukuntu afite ukuboko kwiza, abona ukuntu umugisha w'Uwiteka uba kuri we, abona ukuntu icyo akozeho cyose kigira umugisha, ngo amugira umutware, amurindisha ibyo atunze byose byo mu rugo rwe, amubitsa ibyo atunze byose, ntiyagira ikintu na kimwe asigaza.
reka mbabwire bene data, ubanza sindabibona aho umuntu afata umukozi we, abo twita abakozi bo mu ngo n'iki, akavuga ati nguhaye ibyo mu rugo rwanjye byose. Sinzi nimba namwe mwarahabonye, ntabihe umwana we, ntabihe wenda mwene wabo, akabiha umukozi atazi aho yaturutse, cyane ko atari nawe wamuzanye, yazanywe n'abamediyani yamuguranye nabo. aravuga ngo nguhaye ibintu byanjye byose, nguhaye gutwara byose, nguhaye gutwara imirima byose, arabimwegurira kubicunga, amugira igisonga cyo mu rugo rwe. Ibyo bintu ngo byagize umugisha kubera ko ukuboko k'Uwiteka kwari kuri kumwe na Yozefu. Mu ijambo ry'Imana wenda byose ntibyanditswe, ariko nshimishwa cyane no kubona Yozefu bamuhereza gucunga ibyo bintu byose. Nubwo nyuma yaje gufungwa, ariko ntabwo tubona ko afungwa azira kuvuga ngo yarabyibye. Ntabwo tubona afungwa bavuga ngo yabikoresheje nabi. Ntabwo tubona afungwa tuvuga ngo yarenganyije wenda abandi bantu bo muri urwo rugo kubera icyubahiro yari yahawe. Oya, Yozefu yabaye umukiranutsi muri ibyo bintu yari yaragijwe, yabaye umukiranutsi mu mirimo yari yashinzwe, ukuboko k'Uwiteka ngo kabana nawe. Hanyuma ngo ibyo bintu yararagiye ngo bigira umugisha, ngo birororoka, biragwira rwose, yaba ibyo mu rugo, ibyo mu mirima, ngo ndetse n'ibyo mu gasozi, byose bimererwa neza. Yozefu yarakiranutse muri ibyo byose, ariko ntiyakiranuka kuri ibyo bamurindishije, ntiyanakiranuka gusa kuri ibyo yari atwaye no kuba igisonga no kuba umutegetsi, ahubwo yaranakiranutse, akiranuka no ku mugore wa Potifari. Yesu nashimwe, haleluya. Ntabwo byoroshye abantu muri iki gihe, ndetse atari no muri iki gihe honyine, no mu gihe cya kera, ikintu cyitwa gukiranuka mu bijyanye igihe abagore cyangwa se abagabo n'urubyiruko, ibintu byitwa ubusambanyi byamye ari ikibazo kuva kera. Ariko Yozefu yarakiranutse, nabyo akiranuka ku mugore wa Potifari, ngo kuko yari mwiza cyane, uwo mugore yaramwifuje, ngashaka gusambana nawe, ngakajya bimubwira uko bwije n'uko bukeye. Ariko ngo Yozefu yanga gukora icyaha, nabyo abikiranukamo, kugeza n'igihe bimuviriyemo kujya mu nzu y'imbohe. Imana itugirire neza. Gukiranuka k'umuntu ni kwiza, kumuhesha umugisha, ndetse n'ijambo ry'Imana rirabivuga rwose, gukiranuka biguhesha umugisha. Ariko hari igihe bijya bikagushyira no mu kaga, ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo ni byiza niba batuka babahora gukora ibyiza, aho kugira ngo babatuke babahora gukora nabi. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Yozefu bamujyanye mu nzu y'imbohe azize kubeshyerwa, azize ko umugore yabeshye ko yashatse kumusambanya kandi ntabyo yakoze, ariko ukuboko kw'Imana gukomeza kubana nawe. Yesu ashimwe. Nimusoma icyo gice muzabona ukuntu muri buri kintu cyose yari arimo, ukuboko kw'Imana kwakomezaga kubana nawe, ukuboko kw'Imana kwakomezaga kubana nawe. Nta kindi cyatumaga ukuboko kw'Imana kubana nawe nuko yabaga yakiranutse. Imana ishimwe. Bene data, sinzi muri iki gihe uko tubasha gukiranuka mu byo tunyuramo, yaba imitungo turagijwe, yaba icyubahiro twahawe, yewe mbese n'imbere y'ibi bigeragezo tubona muri iyi si bitandukanye. Ese turabasha gukiranuka muri byose? Turabasha kwirinda nka Yozefu? Turabasha kwirinda gufatanya imigambi mibi n'abandi tubana mu buzima bwa buri munsi? Hariho abantu bagira inshuti, ugasanga nyine ikibi inshuti ze zakoze, kubera ko bari inshuti, ati nanjye ndifatanya nabo kugira ngo ntabavamo. Rwose umuntu agashyigikira icyaha cy'ikinyoma,
umuntu agashyigikira amafuti yakozwe kubera kuvuga ngo ni abantu b'inshuti zanjye reka sinabatererana, ariko umukiranutsi w'Imana ntabwo ari uko amera, arakiranuka kugeza no ku gihe nyine izo nshuti ze yakemera kubabwira ati mwihangane ibintu tubishyire ahagaragara aho kugira ngo tujye kubeshya. Yosefu yakomeje gukiranukira Imana, bamushyira mu nzu y'imbohe n'ibyo koko baramufunga, ariko hari ikintu gitangaje cyabaye kuri Yosefu. Ningera aha ngaha ubwo nari natangiye nkora introduction mvuga amateka ya Yosefu nko kuva mu gice cya 37, ariko aha ngaha tugeze reka dusome igice cya 39 umurongo wa mbere noneho kugeza ku wa 10 kugira ngo ibindi ngiye kuvuga turushaho kubyumva neza, kuko ntitwari gusoma ibice byose, ariko kwari kugira ngo twumve ubuzima bwa Yosefu muri rusange uko byatangiye. Ngo Yosefu bamujyana muri Egiputa, Potifari umunyegiputa umutware wa Farawo watwaraga abamurinda amugura n'Abishimayeli bamuzanyeyo. Uwiteka aba kumwe na Yosefu, agira ukuboko kwiza, aba mu nzu ya shebuja umunyegiputa. Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi ko Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza ku cyo akoze cyose. Yosefu amugiraho umugisha, aba ari we akorera ubwe, amugira igisonga cy'urugo rwe rwose, amubitsa ibyo atunze byose. Uhereye igihe yamugiriye igisonga cy'urugo rwe n'icy'ibintu bye byose, Uwiteka aha umugisha urugo rw'uwo munyegiputa ku bwa Yosefu. Umugisha w'Uwiteka uba ku byo atunze byose, ibyo mu rugo n'ibyo mu mirima no mu gasozi. Abitsa Yosefu ibyo atunze byose, mu byo yamubikije ntiyagira ikindi agenzura keretse kwita ku byo yajyaga arya. Yosefu yari mwiza wese, afite mu maso heza. Hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu, aramubwira ati turyamane. Maze ariyangira abwira nyirabuja ati dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye byo mu rugo, ndetse ambikije ibyo atunze byose. Muri uru rugo ntawe urundutamo, kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe, kuko uri umugore we. None nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Akajya abibwira Yosefu uko bukeye, ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Aya magambo nk'uko n'ubundi nari nagiye amwe nyakoresha, ariko Yosefu yakomeje gukiranukira Imana. Muri iki gice biratugaragariye, yaba mu byo yari ashinzwe, yaba ku mugore we, aho nari ngeze akora gukora, naho dukomeje hepfo aho turi buze gusoma mu itangira igice cya 39 umurongo wa 19 kugeza kwa 23. Baravuga ngo shebuja yumvise amagambo umugore we amubwiye ati uko niko umugurano wawe yangiriye, uburakari bwe burakongezwa. Shebuja wa Yosefu aramujyana amushyira mu nzu y'imbohe, bakingiraniramo imbohe z'umwami, aba muri iyo nzu y'imbohe. Ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu, amugirira neza, amuha kugira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari muri ya nzu y'imbohe. Ibyo yakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. Umurinzi w'inzu y'imbohe ntiyagira ikintu agenzura mu byo yamurindishije, kuko Uwiteka yari kumwe nawe, kandi ibyo yakoraga Uwiteka yamuhaga kubikoresha ukuboko kwiza. Mwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Yosefu
biragaragara ukuntu ukuboko kw'Imana kwakomeje kugendana nawe. No gihe yari ageze mu nzu y'imbohe, ngo nanone barongera kandi bamurindisha izo mbohe, bamurindisha n'ibyakorerwagamo byose. Wenda mu nzu y'imbohe hatandukanye no mu rugo rwo kwa Potifari, ariko umuntu yavuga ngo ni nk'aho imirimo yakoreraga kwa Potifari yimuriwe aho yari agiye gufungirwa. Kandi ijambo ry'Imana uko ritugaragariza ntabwo yagiye gufungirwa ahantu hari aho ngaho hafeke wenda se, kuko hariho amagereza mabi, byose ni gereza, ariko hariho amagereza mabi usanga abantu babayeho nabi cyane, ariko hariho n'amagereza byibura abantu bashobora kubahiriza uburenganzira bwabo gutyo. Yosefu rero ahantu yari ari ngo ni ahantu bafungiraga imbohe z'umwami, ntabwo bamujyanye ngo bamushyire muri gereza mu rukiko acirwa imanza, hoya bamushyize aho ngaho. Ntekereza yuko wenda banamwitagaho kubera ko ukuboko kw'Imana kwari kumwe nawe, ngo agire umugisha ku murinzi nawe, kandi yongera kumuha gucunga ibyo muri iyo gereza, gucunga abandi bose bari bafunganywe, kuko ukuboko kw'Imana kwari kuri kumwe nawe. Iyo umuntu akiranukira Imana, niyo yanyura mu bikomeye, Uwiteka Imana akomeza kubana nawe. Yosefu yakomeje gukiranuka muri byose. Tubona mu itangiriro nanone mu gice cya 45 umurongo wa 3 kugeza ku wa 8, aho yongera kubonana na bene se baje guhaha. Hagati aho murabizi yuko yaje kuva muri gereza, aragenda abamwegurira igihugu cya Egiputa kubera inzozi yari yasobanuriye umwami, acunga nabwo ibyaho neza, bagira umusaruro, babasha guhunika kubw'inzara yari igiye kuzatera mu myaka 7 yari kuzakurikiraho. Hanyuma abantu bose bagira inzara, bajya guhahayo, ni naho bene Yakobo baje guhaha. Yosefu arabamenya. Nkunda Yosefu ababonye abibwira, noneho ababwira abahumuriza. Yosefu yabonye bene se, arabamenya. Ndetse ikintu cyatangaje ngo baje guhaha bwa mbere, basubiyeyo ngo afata amafaranga, akabyita amafaranga bari bazanye, ayashyira mu mifuka yabo, bayasubirana iwabo. Yosefu yari afite ubushobozi kuri bariya bene se bari baje, atekereje ibyo bamukoreye, atekereje urwango bamwangaga, atekereje ukuntu batumye ava kuri se wamukundaga akaza kuba umugaragu w'abandi. Yashoboraga kuvuga ati ndababonye, noneho reka mbishyura ibyo mwankoreye. Ariko Yosefu nk'umukiranutsi w'Imana, mu byo yakorewe na bene se, abonamo umugambi w'Imana ukomeye. Ku murongo wa 5 akababwira ngo none ntimubabare. Igice cya 45 umurongo wa 5 ati none ntimubabare, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Imana ishimwe. N'indi mirongo ikurikiraho. Yosefu ntabwo abona umugambi mubi mu kumugurisha, nta nubwo afite kuvuga ngo reka nze mbishyure ibyo mwankoreye, ahubwo aravuga ngo ntimwirenganye, ntimwishyireho urubanza, ni Imana yabikoze, nta nubwo ari mwebwe. Igihe mwangurishaga ni Imana yabikoze kugira ngo mbabanzirize maze nkize abantu inzara. Sinzi twebwe iyo tubonye abaduhemukiye uko tubigenza, kuko ni ikintu kigora. Bene data, ni ikintu kigora abantu benshi kubona umwanzi wawe ugatekereza kumugirira neza. Ntabwo biba byoroshye, ariko umukiranutsi uri gukiranuka muri byose, no muri icyo gihe gikomeye, no muri icyo gihe kigoye cyo kubabarira, we arihangana akabikora. Abonamo umugambi mwiza w'Imana kurusha kubona ibibi bamukoreye, bigatuma atihorera, bigatuma adashaka gukora nawe ikibi,
ahubwo kavuga ngo nimuze mu nyegere, akabakorera ibyiza birushijeho, akabagaburira, akabaha ibyo kubatunga, akagaburira amatungo yabo, akabakorera byose byiza kubera yuko abonamo umugambi w'Imana. Imana itugiriye neza. Ushatse twavuga ngo Yozefu yabaye umukiranutsi kuva ari umwana, akiranuka mu busore bwe, akiranuka ndetse no kugeza mu gusaza. Nta hantu tubona Yozefu ateshuka ku nshingano zo gukiranuka cyangwa se ngo ajye mu byaha akore ibidatunganye. Yozefu ni umuntu mwiza w'icyitegererezo ku bijyanye no gukiranukira Imana. Yakiranutse akiri kumwe na se amukunze nta kibazo afite, akiranuka ari aho bamugurishije, ari umukozi wo mu rugo, wenda yabanje no gukorerwa ibintu bitari byiza nk'ibyo abantu bamwe bakorera abakozi, wenda bamufata nabi, bamuraza se habi, bamugaburira se nabi. Aho hantu nawe yarahakiranutse. Yozefu akiranuka ari mu nzu y'imbohe, nubwo yari abizi ko yajyanwemo abeshyerwa. Yozefu akiranuka abaye umwami, ntiyajya kwihorera no kuri wa mugore wamufungishije cyane ko icyo gihe yari amufiteho ijambo. Yozefu ntiyanihorera kuri bene wabo kandi abafite mu ntoki ze. Imana itugirire neza kandi dufashe kugira umutima nk'uyu Yozefu yari afite, umutima w'umukiranutsi. Imana yacu ishimwe. Yozefu hari ikintu mbona cyatumye akomeza gukora ibintu byo gukiranuka. Mu Itangiriro igice cya 39 umurongo wa 9, igihe nyirabuja yari yamutesheje umutwe cyangwa se yamuzengereje ashaka yuko baryamana, Yozefu yamutumije ijambo rikomeye, aravuga ngo muri uru rugo ntawe urundutamo, ngo kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe kuko uri umugore we. Ngo none nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Imana yacu itugirire neza. Yozefu ntabwo kwanga kuryamana na nyirabuja ntabwo yabikoreshejwe no kuvuga ngo databuja namfata ngo azanyica. Nta nubwo yavuze ati abandi bagaragu bashobora kuzambona. Nta nubwo yatinye kuvuga ati nzaseba wenda baramutse bamfashe bikagenda gutyo. Yaravuze ngo nabasha gukora icyaha kimeze gutyo gute ngacumura ku Mana. Imana yacu itugirire neza. Imana yacu idufashe kuyubaha no kugendera mu nzira zayo, bituma twangishwa gukora icyaha, bituma dushaka gukiranuka kubera kubaha Imana. Atari ugutinya ko abantu baduseka, atari ugutinya ko badufashe hari icyo badutwara, ahubwo tubikoreshwe no kubaha Imana yacu iri mu ijuru. Imana yacu ishimwe kandi habe icyubahiro. Umuririmbyi umwe wavuze ngo gukiranuka ngo ni imibereho, ngo ni ubucuruzi bwunguka budahomba. Imana yacu habe icyubahiro. Iyo umuntu ari umukiranutsi agakiranuka muri byose, agakiranuka mu byo avuga, agakiranuka mu byo akora, agakiranuka mu migendere ye, ukuboko kw'Imana kubana nawe, agakorana nayo iby'ubutwari, akagendana nayo, kandi n'abantu koko bamubona bakabona n'uwo kugirirwa icyizere, kabone n'ubwo hari ibyaha yabageretsweho, ariko Imana mu ijuru iramurengera, bigatuma aba umuntu w'umumaro aho ageze hose kubera yuko akiranukira Imana. Rero bene data, reka nongere nsubiremo cya kibazo ngo ese mu mibereho yacu turimo turakiranuka dute? Urugero rwose urimo, utavuze ngo ngewe periyode ngezemo dore n'iy'ubusore n'iy'ubukumi, dore ndageragezwa n'iby'isi, dore ndageragezwa n'ubushomeri, dore ndageragezwa n'ubukene. Urimo urakiranukira Imana muri icyo gihe? Ese niba ukiri muto, ukiri umwana, urimo urakiranukira Imana mu byo uhura nabyo? Niba se waramaze gukura wegeye ijuru, warageze muri cya gihe uhabwa inshingano, ugahabwa inshingano muri kampani zitandukanye, ugahabwa inshingano mu bya politike, ugahabwa inshingano
mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu maporoje atandukanye urimo kuhakiranuka. Imana yacu itugirire neza. Yosefu yakiranutse mu byo yaragijwe, ntabwo tubona abinyereza, ntabwo tubona abyiba, ahubwo tubona byiyongera. Ese muri kampani ushinzwe, mu byo ukora byose, iyo baje kugenzura basanga ibyo waragijwe bihora byiyongera, cyangwa basanga hari ibintu bigenda binyerera? Imana yacu itugirire neza. Bene data, Imana yadushyize, Imana yemeye ko tuba turi, twaba twarahageze neza, twaba twarahageze nabi, Imana irashaka ngo twakiranuke. Imana irashaka ngo muri ibyo byose ubikiranukemo, noneho ibone uko ihagukura ikujyana ahandi. Yesu nashimwe. Yosefu yakiranutse kwa Potifari, Imana imujyana kwa Farawo. Iyo ataza kwitwara neza kwa Potifari, ahari yari no kuhapfira, ariko Imana ko yabonye ko yakiranutse kwa Potifari, yaramwemereye, iramuzamura, noneho imugeza kwa Farawo. Hari umuntu umwe uherutse kutubwira ngo abantu bamwe ngo hari igihe batinda ahantu ngo aribo babyiteye, ngo Imana ngo irakureba, ngo yabona ngo yaraguhenda kuba umwarimu wo muri garidiyene, ngo ikareba ukuntu ubyitwaramo, ikavuga uyu muntu nimukura muri garidiyene nkamujyana muri segonderi, kubera ukuntu yitwara nta mumaro azagirayo, ikakugumiriza kwigisha muri garidiyene. Ngo ariko ngo hari ukuntu ireba, ikabona ukuntu byitwaramo, ikabona ukuntu bitaye ku bana, ukuntu bakunze n'iki, ikaba ati uyu muntu akwiriye no gufasha abo muri segonderi, ikabira kuzamuye. Wenda ibyo nibyo yitekerezaga, ariko yashakaga kuvuga ko ukuntu twitwara aho turi bishobora kuduhesha umugisha wo kugera mu rundi rwego. Kandi kuko turabizi twese, buriya bari abantu bajya kuzamurwa mu ntera, wenda mu bya politike n'iki, ni uko aho baba bari bafite ubuhamya bwiza, bitwara neza. Ariko iyo witwara nabi ahantu uri, akenshi ushobora kuhatinda. Rero bene data, mureke twige gukiranuka, twubahe Imana muri byose. Ibyo ngibyo nibyo bizatuma Imana itwubahisha, kandi natwe koko ikatuzamura, ikagira aho itugeza. Ubushize Marina twigisha yatubwiye kuguma mu rukundo na Kristo, ariko ngo kuguma muri urwo rukundo na Kristo, dutangira ari kuvuga muri prinsipe z'urukundo, atubwira ko harimo kubaha. Iyo wubaha Imana rero, nibyo bigutera uko kuyikiranukira muri byose, utabitewe n'uko n'amategeko, utabitewe n'ikindi kintu, ahubwo bitewe no kubaha Imana, ukaguma mu rukundo nayo, nicyo gitera gukiranuka. Gukiranuka rero kugira inyungu kuwabukoze, kugira inyungu ku bo bari kumwe, kugira inyungu ku gihugu, kugira inyungu ku bantu bose. Rero bene data, soza reka mbinginge kugira ngo dushishikarire gukiranukira Imana muri byose. Dukiranuke turi aho abantu batureba, dukiranuke turi aho batatureba, dukiranuke mu mirimo yacu bwite, dukiranuke no mu mirimo itari iyacu twashinzwe, dukiranuke turi bato, dukiranuke twarakuze, dukiranuke kugera ku gusaza. Imana izatwitura ibyiza, kandi izatwitura n'ubugingo buhoraho. Imana iduhana umugisha. Reka dusoze dusenga. Mana, turagushimiye kandi turaguhimbaje kubwo uyu mwanya waduhaye wo kugira ngo twige ijambo ryawe. Ijambo ryawe ryo bugingo, ijambo ryawe ridushishikarije gukiranuka muri byose. Yosefu ni icyitegererezo cyiza cyo kugukiranukira, kuva ari umwana kugeza abaye umujene no kugeza ashaje. Natwe uduhe gukiranuka mu byiciro bitandukanye turimo muri ubu buzima, twaba dukize dukiranuke, twaba dukennye dukiranuke, dukiranuke turi bato, dukiranuke turi mu kigero cy'urubyiruko, ndetse n'igihe tumaze gukura tugeze hejuru nabwo dukomeze tugukiranukire, kugeza igihe tuzavira muri ubu buzima tukajya guhabwa ibihembo waduteguriye. Ukomeze kudushoboza kugumana nawe no kugendana nawe, no kwirinda icyaha n'igisa nacyo, kugira ngo ubuzima bwacu bwose tuzabusoze twitwa abakiranutsi. Urakoze kubyumvishije, udushoboze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen.